Wenda uri kugira ngo ndi kukubesha, amafaranga singaga uri kugabona. Buriya ndarigeze gukundaga buriya. Njye buriya umva nshaka nahita nkugira uwanjye ubu ngubu. Urankunda? None se bite amakuru yanyura? Amakuru yacu ni meza ariko. Muracana? Ndakomeye. Urabahehera? Aga mu rugo mbese agace hari akazi ufite se ngo warambuze? Mbese ibihe ntabwo akazi si akazi mu kubize nyamburaga akazi, ahubwo ikibazo ni abantu nabo kugakora. Njyewe no mbaga mu rugo ariko nabuze akazi, ahubwo nta nubwo uheruka no kumbwira nubwo nta agatelefone. Oya, urumva ndetse b'abahungu bawe ko baza bakoresha, ahubwo nabuze nababwira nabo bazaza, noneho bazakubwira nabo uzi hari ahantu henshi wagira ngo uzampingire handi kuba mu cyo hepfo aho bananiye abantu bose, kandi hasi niho uhingaga neza, ugahinga ukageza no mu hasi. Ahubwo nyine banakuntumye, bambwiye nyine, bambwiye ngo ningende hariyo nari ngira hirya gushaka akazi, ubwo nkabuze, ariko nyine bari bambwiye ngo nyuri iwawe umpa amafaranga nyajane, ngo baranampahahiraho da. Ngo bahe amafaranga nayo mbarimo, ariko se ese ni kuba bakubwiye? Njye ariko nayo sinari mbizi, ntabwo nari nzi ko amafaranga gahari. Okay, none se ukwishima gutyo cyangwa inda? Wahoraho uko zandembeje. Ese Ariko icyo Mbese none akorera tugeze muri version tugeze mu gihe runaka. Ntukora n'imyenda zancikiyeho, nta mafaranga nkibona. Uzaza kuntwara ibishingwe rero, maze guha make uje kurya. Rero abo bahungu rero hari amafaranga nimba arimo 9000 ngakira, noneho wowe ubwo uraza kugenda nyine, uraza kugira utuze kubamera amafaranga. Naza kugaba. Ubwo nta kibazo bihe nzagerayo. Ntari Ariko rero izo nda rero muzigabanye, ntabwo rwose tugeze mu Kagame yavuze ngo mukure amaboko mu mifuka ariko mukore. Yego. Kandi musirimu. Ntaribi urakamarayika, Imana wagira yakuremye none iyi myenda iyi nyine ikaza kugira ngo nanjye kugira ngo unyumve dukundane. Ukunda wambaye ibi bintu njyewe? Mbese ibi bintu, iyi ntari imyenda, iyi ni iy'abasitari. Ubu se papa akubonye we turi kujyana umeze gutya? Papa we si ni igiki nawe we wasanga cyambaraga ibisumbire, ngira nyina ahubwo urukundo nawe ukundane. Mpagarika. Genda n'agakikura reka. Wenda hari n'igihe uri kuvuga ngo nta mafaranga afite, ngo uri kumbona gutya. Nyine se ubu wambaye, waba wambaye iyi ngiyi ukagira amafaranga wowe? Njye ndi mayibobo. Nako ndi ntura. Njye ndi manager. Manager? Manager ukuriye aba mayibobo. Oya, ntari ba mayibobo. Ndi manager ukuriye uruganda ngo ba ruganda uzi iriya ruguru nyine ku ntuza k'umurenge. Ese urwo nzi ku murenge rwose akurira abantu, ubwo se ko wambara gutya bo bambara bate? Nyine kugira ngo nambare gutya ni uburyo bwo kwicisha bugufi. Ubundi umukozi ndereka akamanza yambara neza, nanjye nkabona ubwambara neza. Ahubwo njye mbwira niba ino neza amafaranga hari icyo kibazo. Ntabwo ndi nkunze. Njye buriya unarebye aho ndaraga munsi y'ikiraro, oya ntabwo ari munsi y'ikiraro, nako ndaraga kuri ya matori igeretse kangahe. Uzi inzu mbagamo ni ibiraro bigeretse kabiri, oya ntari ibiraro bigeretse kabiri da, mbaga muri ya nzu igeretse kane. Amafaranga si njye rwose, wenda uri kugira ngo ndi kukubesha, amafaranga singaga uri kugabona. Buriya ndarigeze gukundaga buriya. Njye buriya umva nshaka nahita nkugira uwanjye ubu ngubu. Urankunda? Tujye dupanga tujyane rero, tugende. Amafaranga yacu yarihe papa? Amafaranga yanyu ntabwo nabonye. Ntabwo yakwishyura se? Namubuze. Kandi uriya mugabo afite uriya mugabo. Uriya mugabo sinzi ibyo, ni impamo. Ni impamo y'Imana none mwabuze. Nsanga Ariko wavuga neza ukoreka kuvuga ubwo nagezeyo burimo nyine ukoreka. Nsanga nyokobuja niwe uriyo, arambwira ngo ni isikobuja ngo yagiye ku ntuza z'uruganda. Oya, rahira. Ni ukuri. Rahira ni izina ry'Imana. Ni ukuri ariko. Papa, zana amafaranga, ni ukuri kw'Imana. Ceceka. Zana amafaranga uterwa Itonda, abana. itonda, icyo bisuzaga umuntu. Papa, nta kuri nta bindi twakora, tugiye kugufata tayayaguha tujya kumureba. Ibyo byo kumureba ntabwo byari birimo. Agenda. Uri kunjyana hehe? Cyane.